Ndabasuje mwese mwahisemo gukurikira BTN muri aya masaha uyu ni umwanya w'amakuru hagiye kugaruka ku ngingo z'ingenzi zikurikira abayobozi b'inzego z'ibanze n'abaturage bo mu murenge wa Gashora mu karere ka Bugesera barashinja umunyamabanga nshingwabikorwa w'uwo murenge kubakubita no kubasebereza imbere y'abaturage abatuka naho umugore wo mu murenge wa Bugarama ni mu karere ka Rusizi witwa kurugeza kuri ubungungu arembeye mu bitaro bya Mibirizi nyuma yaho yikebye ijosi ashaka kwiyahura ariko ntashiremo umwuka. Anze Rwanda abasirikare babiri bari mu butumwa bw'amahoro bwo kugarura amahoro muri Centrafrique bishwe n'inyeshyamba na ishami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe kwita ku buzima OMS rivuga ko isi yugarijwe n'akaga ko kubura ubumuntu kubera gucuranwa inkingo z'icyorezo cya COVID-19. Reka mbaye ikaze mu makuru ku buryo burambuye n'amakuru mugiye kugezwaho nanjye Liliane Iradukunda nkaba ndi kumwe na Musabye Imana Joseph ugiye kudufasha kugira ngo amakuru yacu abashe no kugera ku bafite ubumuga bwo kutumva. Amakuru yacu reka tuyohere mu karere ka Bugesera aho abayobozi b'inzego z'ibanze n'abaturage bo mu murenge wa Gashora mu karere ka Bugesera bashinja umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge witwa Kadafi Aimable kubakubita no kubasebereza imbere y'abaturage abatuka. Abayobozi banze ko amazina yabo atangazwa bavuze ko babangamiwe cyane n'uburyo uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gashora abafata bamushinja kutabaha agaciro no kubafata nk'aho ntacyo bamaze no kubakubitira no kubatuka imbere y'abaturage ku buryo bifuza ko ngo yagirwe inama cyangwa se akimurirwa ahandi. Bavuga ko ibi byose ngo bishobora kuba biterwa n'uko atabazi kuko ngo rimwe na rimwe hari nabo akubita yabitiranyije n'abaturage. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gashora Kadafi Aimable we akaba yavuze ko atahuza abamuvuga kubikora ashimangira ko ngo hari nubwo ababwira amakosa yabo bakabyumva ukundi. Umuyobozi w'akarere ka Bugesera Mutabazi Richard yavuze ko uyu munyamabanga nshingwabikorwa ari mushya mu nshingano bityo ko ngo bigoye ko yabinoza ijana ku ijana ariko hashimangira ko bagiye kubikurikirana. Yandi makuru twabateguriye mu mujyi wa Kigali bamwe mu baturage babyukiye mu kigo gitegerwa imodoka cya Nyabugogo berekeza mu ntara zitandukanye. Polisi y'u Rwanda ku bufatanye n'ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali bakaba babafashije kugira ngo babe bava hano mu mujyi wa Kigali berekeza mu bice aho iwabo. Ni mu mugezi wa Nyabugogo ku kiraro gitandukanye umurenge wa Muhima wo mu karere ka Nyarugenge n'umurenge wa Gatsata wo mu karere ka Gasabo ahari ubucuruzi bwo kwambutsa abantu ku mugongo aho bamwe mu bavuganye na BTN TV badutangarije ko ari Imana yabamanuriye nyuma yuko ngo hari imihanda itarimo gukoreshwa bakagana igishanga cya Nyabugogo baba bava ku gisozi cyangwa se ku muhanda wa Puaruru. Kuri aba bambutsaga abantu ngo kuri bo ngo ni igikorwa cy'ubutabazi ngo kuko udafite amafaranga bamufasha kumwambutsa abatayafite bo bakavuga ko bitenyeke kuko byashyira ubuzima bwa muntu mu kaga mu gihe bari kwambuka muri uyu mugezi ndetse n'impungenge z'icyorezo cya coronavirus cyaturuka ku bucucike no guhekana. Ubutabazi kereka umuntu akugiriye neza abonye ibyo mukorenda akaguha iryo jana ariko ntarebe n'umugati ariko nabo ubuntu bari kuzamo tukabatwara. Nese umuntu wawe yaza ukamuca amafaranga umukecuru turi kumutwarira ubuntu n'abana umukecuru abana turi kubajyanira ubuntu uriya mwaka ese nawe wayampa nkayemera. Ni abantu bari kwambuka bitewe n'uko imihanda yose bayifunze twe byatuyobeye pe cyari igihe cyo kwitegura bakajya mu ntara none babafunze bari gushaka ari inzira zo gucamo kugira ngo bajye mu ngo zabo abandi bajye mu ntara nkanjye hariho ndabona bikabije ariko nk'umuntu nyine bari warabyumvise yakagombye kuba ari abantu yageze yabaretse umunsi wose bakabanza bakagera mu ngo zabo abana aho bya benshi byabayeho bibatunguye batubuzeho tunyura twagerage umva re ibi ngibi ahubwo ni nk'abashoboye gutanga ibibazo mwadutangira ibibazo ubu twagushisha icyifuzo ni uko bareka tukanyuraho inzira zizi naho kuza kunyura ahangaha se muri iki gishanga muri iyi nshayo urabona ubu ari ubuzima tubakura kandi noneho aba bantu bangana bati n'ubundi tugomba kuhandurira magana abiri naniye uwiteka yanyambukije bamete umugongo na nganzeza tugomba kushima twabanje kwikuruza tumanuka twikuruza nanze deza
tuvuganire nyina reba abantu bose buze hari amunzira cyifuzo nuko bari ka bantu bagataha wende jo akaba aribwo bazabatangira bakanyura hano aduhagaritse tumo turafatana mu gishanga yuvuke mahubwo kwabantu mu kugenda batembamo abakecuru n'abantu bakuze bose bagategura umunsi ukazatangira ejo wenda cyifuzo nuko bareka hano bakanyamura imihanda mizima bacishimura n'amazi umukecuru ari gutanga amafaranga bakamwambutsa bakamuheka mu mugongo magana abiri icyifuzo nyine twatanga nibareke nibafate wenda umuhanda umwe bavuge bati hano hari imihanda ibiri bati umuhanda umwe ni w'abantu bari kuva mu rugo bari kuza guhaha undi ni w'abantu bari kuva mu isoko baranyura mu bataha oya njye ndashima imana yuko njyewe ntambutse nakiri oya njye nzi kwiyambutsa turabona bimeze nabi kubera ko reba hariya harimo sarabeto harimo ibintu abantu barimo bahanyura bikajomba nk'abakecuru badashoboye nyine uri kubona ko bimeze nabi pe muduhe inzira tunyure reka ni ikibazo kitoroshye kubera ko umuntu agira isusumira ari ahantu habi cyane ari ibiziba atari amazi na meza n'abana bari kujya bakuraho amabuye komokeragaho bakayakuramo ngo bari kwanga kubishyura ndagerageje kubera yuko byari bitoroshye nyine ndagerageje nishingikiriza abandi bantu ndahambuka ni umwana w'umwaka n'igice nari nzi ifite ariko kubera ko nabuze uko mbigenza nyine niroshye bakomeza bavuga ko ko bari ko bakagenda kuko bamwe ngo bari kujya guhaha cyangwa se kujya gushaka serivisi zo kwa muganga nyine ngewe ndi kwifuza yuko baduha inzira noneho ubundi bwo tukazajya tubona aho dutambuka noneho ubundi bwo kugira ngo abagenzi batazajya bagwamo hariya mu mazi kandi urabona hariya ni mu mazi baduhaye inzira abagenzi bakajya babona ahantu batambuka icyifuzo ni uko bareka tukanyuraho inzira ziri ariko ntituze kunyuramo mwiyisayo muramaze tugwa bivuze nuko baduha inzira yuko hari abafunze bakaduha inzira neza tuzajya ducaye tujya guhaha mwadufasha nyine niba ari no gupima niba ari n'iki mugashyira inzira nziza abagenzi banyuraho mukabaha aho banyurira mukabigenzura namwe nka leta icyifuzo nyine ni uko bareka abantu bakanyura mu mihanda mizima noneho nyine bakaba batiwe n'inzira abantu baracamo ni iyi ngiyi ariko ari inzira nzibona si imwe y'amazi ko n'umuntu ashobora kuvunikiramo cyangwa n'umwana akagwamo urumva n'ubundi yaba ari ikibazo ubwo yari kuri televiziyo y'igihugu Professor Shyaka Anastase yatangaje ko abaturage bahawe igihe cyo kwitegura haba bo imyanzuro yasanze batari mu ngo zabo cyangwa se abajya guhaha kugira ngo bizabafashe mu rwego rwo kubahiriza iyi gahunda ya guma mu rugo izamara iminsi 15 nk'uko inama y'abaminisitiri yabyemeje kuri wa 18 Mutarama Jean-Pierre Kamanzi Semigabo BTN TV mu mujyi wa Kigali Arakoze mugenzi wacu Semigabo Janvier aho ni kugicyararo cyanyabugogo gihuza karere ka Nyarugenge ndetse na karere ka Gasabo bamwe mu bagenzi bavugaga ko ngo batewe impungenge n'ubuzima bwabo kuko bari kwambuka amazi mu gihe ngo mu nzira bari babujije gutambuka nk'uko twari tumaze kubivuga kuri uyu munsi kandi bamwe mu baturage babyukiye mu kigo gitegerwamo imodoka cya Nyabugogo kugira ngo berekeze mu ntara bave hano mu mujyi wa Kigali dore ko umujyi wa Kigali kuri ubu uri muri gahunda ya guma mu rugo kuri ubu bamwe mu baturage babyukiye muri gare bajya kwerekeza mu ntara polisi y'u Rwanda ndetse n'ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali bukaba bwabafashije kuba bava muri gare bajya mu bice bitandukanye Guma mu rugo nk'umwe mu myanzuro yajyaga ifatwa n'inama y'abaminisitiri mu rwego rwo gukumira ikwirakwira rya COVID-19 hambere wasangaga nyuma yo gufata uyu mwanzuro benshi barasohokaga mu mujyi wa Kigali baciyiza ubusamo ibyashoboraga gushyira ubuzima bwabo mu kaga Nyuma yaho kandi iyo hafatwaga umwanzuro wo gusubika ingendo bugakishirwa mu bikorwa byateraga abaturage kwivuvuta bavuga ko imyanzuro bayiturwa hejuru nibahabwe umwanya wo kubanza kwitegura ishyirwa mu bikorwa ryayo dore ko yasohokaga mu gicuku ari n'ababimenyaga mu gitondo ibi bitandukanye n'imyanzuro yo kuri uyu wa mbere tariki ya 18 Mutarama abatuye mu mujyi wa Kigali wanashyizwe muri gahunda ya guma mu rugo bahawe umunsi umwe wo guhaha ndetse no gutaha ku bari batari mu ngo zabo ibi byatumye gare ya Nyabugogo Gogo mu gitondo yari yamaze kugeramo abashaka kwerekeza mu ntara Rubingisa Pidance umuyobozi w'umujyi wa Kigali akabatangarije BTN TV ko impamvu bagiye kubanza gufasha abagutaha ari ukugira ngo babarinde guca mu nzira zitemewe aho bashobora guhuriramo n'ibyago
Yego, nibyo ko mwabibonye ko inama y'ministri yafashe icyemezo cy'uko umujyi wa Kigali ujya muri guma mu rugo. Uyu munsi tubona abaturage benshi baje hano muri gare ya Nyabugogo bagana mu ntara zitandukanye. Icyo turi kubafasha ni kugira ngo tubashakire amabisi bagende bagera aho bagana neza. Ubushize twagiye tubona aba baturage baca mu nzira zitemewe, twagiraga ngo rero icyo kibazo kitongera kuba. Uko mubabona bagiye bahagaze bakurikije intara bajyamo, noneho natwe turi kuzana amabisi kugira ngo abajyane, tugakorana n'intara aho bagomba gushyika kugira ngo babakire babaganishe mu turere batukamo. Bari bagiye gukora yaguma mu rugo. Bamwe mu bagane na BTN TV batangaje uko bakiriye iki cyemezo cyo kubafasha kubona imodoka ziberekeza mu ntara bagiyemo. Ibyishimo twagize kuko n'ubundi byanga byakunda kuko twari turi mu ntara twari twahangayikijwe n'ukuntu turi bugere iyo tujya. Gusa twanezerewe ntacyo twashinza igihugu cyatugiriye neza. Turishimye kuko natekereza ko kuba tugiye kujya bagiye kuduha imodoka tukajya mu ntara biradufasha kuko ntabwo wakwicara nanone i Kigali utari gukora. Twabishimye ni ukuri, nabyo twishimye ni ukuri, kandi Imana ibahe umugisha. Igikorwa cyiza Leta yakoze yo gushyiraho imodoka zitwara abantu mu ntara aho bagenda bajya kugira ngo abantu barusheho gukomeza kutabangamirwa kugira ngo bakomeze kwirinda icyorezo cya COVID-19. Umuyobozi w'umujyi wa Kigali Bwana Rubingisa Pidance yagize ubutumwa agenera abatuye umujyi wa Kigali washyizwe muri gahunda ya guma mu rugo mu gihe cy'ibyumweru bibiri. Tuma nagerera Abanyakigali nibyo turi kwese muri guma mu rugo, nuko bigaragara ku ishyamba siryeru. Ishyamba siryeru, coronavirus irahari, imibare irabyigaragariza, ari abandura, ari abitaba Imana, dutwara abantu benshi. Ubutumwa rero ni ukugira ngo buri muntu wese akomeze yirinde, yubahiriza amabwiriza nk'uko akubiye mu byemezo by'inama y'abaminisitiri. Ufite ikibazo icyo ari cyo cyose, yaba ari ikibazo cy'imibereho, yaba ari ikibazo cy'uyumva agize ibimenyetso wenda byo kuba yandura, bimenyeshe inzego zimwegereye. Hari imirongo ya telefone yashyizweho, hari abamutwara sibo baba babegereye. Ikibazo cyose aba yakigaragaza kugira ngo ahabwe ubutabazi bwihuse. Ariko twese dukomeza kuguma mu rugo mu byumweru bibiri, nta kabuza tuzabitsinda nitwubahiriza ariya mabwiriza. Uretse gahunda ya guma mu rugo igomba kubahirizwa mu gihe cy'ibyumweru bibiri mu mujyi wa Kigali, izindi ngamba zigomba kubahirizwa harimo ko ingendo mu mujyi wa Kigali zibujijwe haba kuva mu rugo ndetse no gusurana, ingendo hagati y'umujyi wa Kigali n'izindi ntara ndetse no hagati y'umujyi wa Kigali n'uturere dutandukanye tw'igihugu nazo zirabujijwe, ingendo mu modoka zitwara abantu mu buryo bwa rusange zirabujijwe. Abakozi bose baba ba leta n'abikorera bazakomeza gukorera mu rugo hifashishijwe ikoranabuhanga. Ibikorwa by'ubucuruzi byafunzwe, amaresitora azajya atanga serivisi zo kugeza ku bantu ibyo bakeneye babitahana, amashuri yose harimo na za kaminuza nayo yafunzwe, insengero zafunzwe, gusa ikibuga mpuzamahanga cya Kigali kizakomeza gukora, ibikorwa by'ubukerarugendo bizakomeza gukora, hoteli zizemerewe kwakira abantu gusa, ndetse n'inama za ngombwa zibanje kubihererwa uruhushya rwanditswe n'ikigo cy'igihugu gishinzwe iterambere RDB. Ni mu gihe ibikorwa by'ubuhinzi n'ubworozi nabyo bizakomeza mu rwego rwo gukomeza gutunganya igihembwe cy'ihinga. Ibarushimwe bihoye iki Kevin Christian, BTN TV i Kigali. Mu yandi makuru twabateguriye, reka twerekeze mu ntara y'Iburengerazuba, aho umugore w'umurenge wa Bugarama mu karere ka Rusizi arembeye mu bitaro bya Mibirizi nyuma yaho yikebye ijosi ashaka kwiyahura ariko ntashiremo umwuka. Abaturanyi b'uyu mukecuru barimo n'umukaza nawe bavuze ko yafashe umwanzuro wo kwikeba ijosi nyuma y'uko hari abantu bageze muri aka gace babarura amazina y'abasahuye imitungo muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 kandi bakaba batarayishyuye. Aba baturanyi bavuze ko umugabo w'uyu mukecuru amaze igihe yarabuze kubera uruhare akekwaho kugira muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda mu 1994. Abaturanyi ngo bamugezeho bwa mbere bakaba bemeza ko yari yikase ijosi ryose ariko atarashiramo umwuka. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Bugarama Ntivuguruzwa Gervais nawe yemeje ko uyu mugore yashatse kwiyahura akoresheje urwembe, ariko havuga ko nta gihamya cyerekana ko yabitewe n'ibyo abaturanyi be bavuze. Yongeyeho ko uyu mubyeyi nakira ari ushobora kuzavuga neza icyamuteye gushaka kwiyahura.
reka tumikire atumye turagaruka mu kanya n'amakuru ari kuvugwa hanze y'Rwanda. Mu rwunge rw'amashuri Nyandungu Great Lakes School Complex, ishuri rijyanye n'ibihe mu ishusho y'uburezi nyabwo. Babyeyi, aha niho wari warifuje ku mwana wawe arererwa. Muri uru rwunge hari ishuri ry'inshuke materinere rifasha abana gushyira mu nzozi ibyifuzo by'ababyeyi ku hazaza heza h'abana babo, bigishwa ubumenyi butandukanye, kidagadura, bagasabana na bagenzi babo. Aba bana kandi basoza amashuri yabo basobanukiwe kandi bavuga neza ururimi rw'Ikinyarwanda, Icyongereza ndetse n'Igifaransa. Abana baziga mu mashuri abanza bazigira mu nyubako nshya zijyanye n'icyerekezo u Rwanda rwahisemo. Isuku igaragarira buri wese mu kigo, mu byumba by'amashuri, mu bwiherero, bwaba ubw'abakobwa cyangwa ubw'abahungu, kandi byose byujuje ubuziranenge. Umunyeshuri wa Nyandungu Great Lakes School Complex ategurirwa ifunguro rya mu gitondo na nyuma ya saa sita kandi ryujuje intungamubiri akeneye. Muri uru rwunge rw'amashuri twatandukanye burundu no kwandikisha ingwa ku rubaho, kuko dukoresha uburyo bugezweho bwo kwandikisha marker. Nyandungu Great Lakes School Complex ifite isomero rifasha abanyeshuri gukora ubushakashatsi mu byo biga no gukunda gusoma. Iki kigo kandi gifite computer lab, aho buri munyeshuri yisanzura kuri mudasobwa ye bikamufasha kwagura ubumenyi akarangiza amasomo ye yemye. Amasomo yashojwe, Nyandungu Great Lakes School Complex yateganyije imodoka zitwara abana zibazana ku ishuri ndetse zikanabatahana. Nyandungu Great Lakes School Complex. Discipline, hard work and knowledge. Mubyeyi, andikisha umwana wawe imyanya igihari, yaba mu mashuri y'inshuke ndetse n'abanza. Nyandungu Great Lakes School Complex riherereye i Nyandungu ahazwi nko kwa Haji, hafi yo kuri 15. Bahinzi, iki nicyo gihe cyo kwitegura igihembwe cy'ihinga kugira ngo twongere umusaruro. Ni muri urwo rwego kampani ya Barton Rwanda Limited yabazaniye inyongera musaruro z'ubwoko bwose, harimo nk'amafumbire aterwa amababi nka Wuzo Macromix ifite na stika ivangwa n'imiti kugira ngo imvura cyangwa izuba ryinshi ntiriyivaneho. Profit Standard na Multicare musanzwe mumenyereye, umuti urwanya indwara z'uduhumyo mu birayi n'inyanya witwa Barcolat, imiti y'udusimba na nkongwa na Rufuprumetine na Boketi. Tugufitiye kandi amapompo yifashishwa mu gutera imiti mu myaka yujuje ubuziranenge kuko aturuka mu bihugu by'i Burayi. Urifuza iyi miti cyangwa se kuyicuruza, waduhamagara kuri telefone ngendanwa 0788 30 74 83, cyangwa ukaba watugana ku cyicaro cya Barton Rwanda Limited giherereye Kagugu kuri sitasiyo ya Mereze. Barton Rwanda Limited, igisubizo cy'umuhinzi nyawe. Korere neza utere imbuto z'indobanure uzitere ku murongo. Inkubi y'umuyaga ni ikiza cyangiza byinshi harimo no gutwara ibisenge by'inzu. Minemira akangurira abantu gukoresha fil galvanize cyangwa imigozi yabugenewe mu kuzirika ibisenge, bakazirika neza sharupante zigakomera, bagafatanya neza ibiti bya mwikorezi n'ibyo basakariraho amabati bita traverse na rampa. Ya masafuriya yapfumukiraga umunsi umwe akayo kashobotse. Uruganda Giant Utensils rwabazaniye amasafuriya akoze muri aluminiyumu y'umwimerere adafatwa n'umugese. Tugufitiye amasafuriya meza ari mu ngano zose kuva kuri litiro imwe kugeza kuri litiro 17. Aya masafuriya kandi ari mu bwoko butandukanye, harimo nka Kia Pot, Giant Pot ndetse na Boxic Pot. Itegereze neza, hatagira ukubesha, kuko amasafuriya yacu hariho ikirango cyiza cy'agasafuriya gatoya kari mu ibara ry'umukara. Abifuza kugura detaye no kurangura aya masafuriya meza, mwadusanga mu mujyi munsi y'isoko ahateganye na La Galette umanuka downtown, cyangwa se mukadusanga ku ruganda aho dukorera
imasaka kwihara kuri paruwasi ya masaka cyangwa mukaduhamagara kuri 0786505925 cyangwa se kuri 0783283239239 waba uteka kumbabura cyangwa kuri gaze amasafuriya Giant Utensils niyo gisubizo ukeneye. Turashize Papa Sam. Mama Sam, nukuri nawe urubanza rwagutsinda. Si wewe watekesheje iki kirungo cya Sante. Nukuri rwose mujye mwihanganira abantu. Ikirungo Asante, wowe ugiye guteka inyama, ibishyimbo, imboga, ipilawu n'ibindi biryo byose ugiye guteka, ni haburamo ikirungo Asante kuko uburyohe bwo ni abifuza kukigura muragisanga mabutika atandukanye. Ikirungo Asante ni kerekeje makuru ari kuvugwa hanze y'Rwanda. Reka twere mu gihugu cya Uganda, aho leta ya Uganda yashinje Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuyivangira muri politiki by'umwihariko mu bijyanye n'amatora y'umukuru w'igihugu aherutse kuba. Leta ya Uganda itangaje ibi nyuma y'uko ambasaderi wa Amerika muri iki gihugu Natalie Brown agerageje kujya mu rugo rwa Robert Kyagulanyi utavuganwe n'ubutegetsi bwa Perezida Yoweri Kaguta Museveni ariko agakumirwa n'inzego z'umutekano. Umuvugizi wa guverinoma ya Uganda Ofwono Opondo yabwiye ibiro ntaramakuru by'Abongereza ko iki gikorwa cya Natali kigaragaza ubushake bw'igihugu cye mu kwivanga mu matora ya Uganda. Uretse kuba ambasaderi Natali yaragerageje gusura Robert Kyagulanyi, kuri ubu utemerewe gusohoka iwe. Ku itariki ya 18 Mutarama, Amerika yanasohoye inyandiko isaba ko hakorwa iperereza ku manyanga n'urugomo bivugwa mu matora yo mu gihugu cya Uganda. Aya matora yabaye ku itariki ya 14 Mutarama, yasize Perezida Museveni atorewe kongera kuyobora igihugu cya Uganda muri manda ya gatandatu kuko yagiye ku buyobozi mu 1986. Tukiri mu gihugu cya Uganda, Musenyeri Stanley Ntagali wahoze ari umuyobozi w'itorero ry'Abangilikani muri Uganda yahagaritswe mu itorero ashinjwa ubusambanyi n'umugore w'abandi. Ibaruwa ihagarika uyu Musenyeri mu nshingano za gishumba yanditswe ku itariki ya 13 Mutarama na wa Musenyeri Stefan Samuel Kizimba Mugaru uyoboye itorero ry'Abangilikani muri icyo gihugu cya Uganda. Muri iyo baruwa Kazimba yagize ati: "N'agahinda kenshi ndabamenyesha ko uwo nasimbuye Stanley Ntagali yashurashuye ku wundi mugore kandi yarabyiyemeye kugeza kuri ubu ngo yarabyiyemereye." Ibaruwa ikomeza igira iti: "Ubushurashuzi bwe n'ubugambanyi bwo ku rwego rwo hejuru. Ntagali yatengushye Imana, atenguha umugore we ndetse n'indahiro yarahiye asezerana." Kazimba yakomeje avuga ko uwo yasimbuye yagambaniye abakristu ndetse n'ibyo yemeye ubwo yagirwaga umushumba. Kubera izo mpamvu Ntagali ntabwo yemerewe gutanga amasakramentu, kwigisha cyangwa se guhagararira itorero mu buryo ubwo aribwo bwose. Ntagali imyaka 35 y'amavuko yabaye umuyobozi wa munani w'itorero ry'Abangilikani mu gihugu cya Uganda. Uwo mwanya yawuvuyeho ku itariki ya 2 Werurwe mu mwaka ushize 2020 asimburwa na Kazimba. Yandi makuru reka twerekeze muri Centrafrica, aho abasirikare babiri bari mu butumwa bwo kugarura amahoro muri Centrafrica bishwe n'inyeshyamba zibarizwa mu ihuriro ryiswe UPC ikorana na François Bozize wahoze ari perezida w'iki gihugu. Izo ngabo ziciwe mu gitero cyagabweho mu birometero 17 uvuye mu mujyi wa Bangassou. Ni umujyi wari umaze iminsi maboko y'inyeshyamba ariko wa gatanu ushize wigaruriwe n'ingabo za Roni. Mu basirikare bishwe harimo umwe uturuka muri Gabo ndetse n'undi musirikare uturuka mu gihugu cya Maroke. Umuyobozi uhagarariye ubwo butumwa bwo kubungabunga amahoro
witwa Manker Ndiaye yamaganye icyo gitero avuga ko ku bufatanye na leta ya Centrafrique ababikoze ngo bazafatwa bakabibazwa guhera mu mpera z'umwaka ushize ubwo imitwe yitwaje intwaro yuburaga ibitero uyu MINUSCA imaze gutakaza ubuzima bw'abasirikare bayo barindwi. Ndiaye yavuze ko ingabo za Loni muri Centrafrique zirajwe inshinga no kurinda abaturage no kugarura amahoro muri icyo gihugu. Centrafrique imaze igihe iri mu bibazo by'umutekano ariko byongeye gukara mu mpera z'umwaka ushize ubwo hategurwaga amatora ya perezida. Mitwe y'inyeshyamba irimo UPC yari yiyemeje kuyadurumbaganya ariko ingabo za Loni zirimo n'iz'u Rwanda zirahagoboka. Ishami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe kwita ku buzima OMS rivuga ko isi yugarijwe n'akaga ko kubura ubumuntu kubera gucuranwa inkingo z'icyorezo cya COVID-19. Tedros Adhanom Ghebreyesus yavuze ko bidakwiye kuba abantu bakiri bato kandi bafite amagara mazima bo mu bihugu bikize bari kubona inkingo mbere y'abantu bari mu kaga kubera COVID-19 mu bihugu bikennye. Yavuze ko doze zirenga miliyoni 39 z'inkingo zimaze gutangwa mu bihugu 49 bikize ariko hari igihugu kimwe kiri mu bukene kuri ubu ngo kimaze kubona doze 25 gusa. Hagataho ngo OMS n'Ubushinwa binengwa uko byitwaye mu gihe COVID-19 yateraga. Komisiyo yigenga yashyizweho na OMS yagaragaje ko iri shami rya Loni rishinzwe ubuzima ryatinze gutangaza ibihe bidasanzwe ku isi hakiri kare naho Ubushinwa butafashe ingamba zo kwirinda mbere. Kugeza ubu Ubushinwa, Ubuhinde, Uburusiya, Amerika n'Ubwongereza byamaze gukora inkingo izindi zakozwe na kampani zihuriweho n'ibihugu nk'urukingo rwa Pfizer rwakozwe n'Abadage ndetse n'Abanyamerika. Hafi y'ibi bihugu byose bishyize imbere kubanza gukingira abantu babyo mu gihe OMS yo igaragaza ko igiteye impungenge ari uko ibihugu biri mu nzira y'amajyambere kuri ubu ngo bitarabona inkingo z'icyorezo cya COVID-19. Mu gihe mu bihugu bitandukanye byo hanze batangiye gutanga inkingo ku baturage batuye muri ibi bihugu kugeza kuri ubu ku isi abantu bamaze kwandura COVID-19 bamaze kugera kuri miliyoni 96 174 979. Muri abangaba abagera kuri miliyoni 253,895 bamaze kwicwa na COVID-19 ku isi. Ni mu gihe abagera kuri miliyoni 38,823,922 bamaze gukira COVID-19 hano ku isi. Leta zunze ubumwe za Amerika ziza ku mwanya wa mbere kugira abantu benshi bamaze kwandura COVID-19 hano ku isi kuko kuri ubu muri Leta zunze ubumwe za Amerika abantu bagera kuri miliyoni 24,637,611 bamaze kwandura COVID-19. Muri abangaba abagera ku 408,672 bamaze kwicwa na COVID-19 muri Leta zunze ubumwe za Amerika. Aho amasaha ageze kuri ubu ngubu abantu 139 muri Amerika bamaze kwicwa na COVID-19 uyu munsi. Leta zunze ubumwe za Amerika zikurikirwa n'igihugu cy'Ubuhinde, hagakurikiraho Brazil, Uburusiya, Ubwongereza, Ubufaransa, Ubutaliyani, Turikiya, Espagne, Ubudage bukaza ku mwanya wa 10. Ahano dusoreje amakuru twari twabateguriye, reka mbibutse zimwe mu ngingo z'ingenzi amakuru yacu yagarutseho. Twabwiye ko abayobozi b'inzego z'ibanze n'abaturage bo mu murenge wa Gashora mu karere ka Bugesera bashinja umunyamabanga nshingwabikorwa w'uwo murenge kubakubita no kubasebereza imbere y'abaturage abatuka. Naho umugore w'umurenge wa Bugarama mu karere ka Rusizi arembeye mu bitaro bya Mibirizi nyuma yaho yikebye ijosi ashaka kwiyahura ariko ntahasige ubuzima. Hanze y'u Rwanda abasirikare babiri bari mu butumwa bwo kugarura amahoro muri Centrafrique bishwe n'inyeshyamba. Naho ishami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe kwita ku buzima OMS rivuga ko isi yugarijwe n'akaga ko kubura ubumuntu kubera gucuranwa inkingo za COVID-19.
Reka mbashimi mwese twabanye muri aya makuru nshimira na bagenzi banjye twafatanyije mu kuyategura ndetse na Ntwari Trezor wamfashe ku buhanga bw'ibyuma inari Liliane Iradukunda ndetse nari kumwe na mugenzi wanjye Musabyimana Joseph wamfashaga kugira ngo aya makuru agere ku bantu bafite ubumuga bwo kutumva Imana ibarinde.